Kubera basi Ego ko ntabwo rimwe gusa kumena bizu basi ntabwo nigendere byakunda nabi. Pe, ntabwo byakunda. Nese ndakugira icyo urabiki, ntacyo uri bube. Ego ko ndakiba kinini pe. Ikigikize ntacyo bari urumva. Ntabwo byakunda, ariko si kuki ubundi abakobwa mwatugize abanyantege nkeya? Nese kumenya n'umuntu bisaba iki kuri wowe? Bisaba imyaka? Ah, oya, urumva uko uba uhuye n'umuntu aka kanya direct ugahita umubwira ngo tujyane, ngo tujye kurarana, ako uba uri no gusuzugura umuntu pe. So guys, mumeze gute? Kanizere ko mumeze neza. Abakunzi ba Kevin One, uyu munsi mfite show nshyashya nshaka kuzajya mbagezaho. Iyi ni episode tugiye guheraho. Ndi kubona umukobwa wicaye ahantu hirya hariya, nicyo kintu cyanzinduye uyu munsi. Ni street dating niyo ngiye gukoraho, nkajya nkora n'ibindi nyine ibintu bisa bimeze nk'uko nguko, nk'uko nzagenda mbibagezaho. Ngiye kumwegera musanga aho ari, muterete live nk'umuntu urumva ntituziranye, nibwo mubonye, musabe ko twatahana, mbimusabe. Man, kuva navuka pe sindaguraho indaya, sindanatereta n'umukobwa tutaziranye wenda mpite mubwira ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko ubu nonaha ngiye kubimusaba. Tubanze twibwirane, nitumara kwibwirana musabe ko twatahana, numva ukuntu aza kubyemera. Sasa nabyemera sinzi ukuntu ndi bubigenze, nabyanga nabwo arankotoza nyine nsebe tu. Twagiye. Waba uretseho gatoya, uretseho gatoya, mbanze mvugane n'uno muntu. Uretseho gatoya n'umuntu uri kumuhamagara kuri telefone. Umuretseho gato, uretseho gatoya, ndaje umunota nk'ibiri. Biteze? Sawa. Makuru? Ni meza. Ndakuderanje? Ni gato, ntabwo. Okay. Mbabarire, ntabwo wenda ushaka ko twavugana ibintu byinshi, uraza nyine guhita ukomeza uvugane n'umuntu mwavugana. Twavuga witonze se, ni umuntu mukundana? Yeah. Okay, none se ko nyine njye nitwa Kevin, nakubonye nyine umwanya nari nicaye hariya, numva ndakwishimiye, numva uri umukobwa mwiza, numva ndagukunze, ariko nyine numva bibirishye nyine kuba umbwiye ngo bari kuganira n'umukunzi. Kuko ntabwo byakunda ko twavugana, ko wanyishimiye wifuza ko tuvugana, rero nta kibazo twavugana. Mbese niba nashakaga ko nanjye waba umukunzi, ubwo urumva byaba ari ibiki? Cyangwa wamureka njye twikundanira? Namureka, ukumva napfa kumureka gutyo gusa? Wenda byatera. Okay, ariko ushobora no kutugira njye, niba tujya turi babiri ntacyo bintwaye. Eh, turi babiri, muri babiri kwanza? Ese bitwaye iki? Oya. Urumva wenda reka ne kuvuga ngo wenda wowe wamureka, ese undi we basi we witwa gute? Amazina yanjye yitwa Josi. Witwa Josi. Okay, ufite n'izina ryiza. Thank you, murakoze. Reka. Hanyuma se ubwo urumva wenda reka ndeke kuvuga ngo wamureka, sibyo, ko urumva nyine yanaje imbere yanjye, ariko ndabizi ko nyine ngewe ubyemeye nyine nanjye tugakundana, wanasanga hari n'utubazo wenda tujya tubamo, ariko nyine ngiye nkitwara neza kumurusha, sibyo, ngiye nkazakwigumanira. Ariko niyo ngiye nta ribi, nanjye wanyemerera nawe akaba ahari, nta kintu byaba bitwaye. Wenda noneho mwazaba kubera wenda umwana mwiza ukamwihorera. Sere, nagukunze pe, kandi cyane. Numva ibyo bintu atari sawa. Numva siko wakihanganira ko muba muri babiri, muba mumeze nk'abantu bahanganye. Ese bitwaye iki? Ni bibi cyane pe. Abantu wenda njye ntabwo nyagira ibintu byo gufuha. Ubuze ibyo bintu, buriya nta mugabo udafuha, uko byagenda kose igitsina gabo cyose kiba gifuha. Oya, njyewe nyine urumva nabyihanganira, anyway nta kibazo, basi reka mbyumve, sibyo? Reka ntaribi wenda nanabyihorere ko basi. Nese ubundi utuye? Ntuye hano hafi Nyamirambo. Nyamirambo? Siko nanjye ariho ntuye. Nawe niho utuye? Serious? Kumva ari byiza, turanaturana. Okay, none se basi nta kibazo wenda ibyo kuba umuntu yagukunda ugire nyine nk'umukunzi bihoraho, wenda byo tunabyihorera. Ndumva nyine uravuga uti ntabwo byakunda ku bwawe, nyine ni ku meza, sibyo? Neza ubundi ko duturanye, nese harya ni ngo tutahane? Tani ibyo bintu byabamo koko, tani njyewe nawe mu rugo iwawe? Ese bitwaye iki? Yego, aka kanya duhuye dute dutaha. Ese hari ikibazo kirimo? Urumva ngiye twajyana, sibyo? Turanaturana. Ikindi ngiye mba mu rugo njyenyine, sibyo? Ikindi bana mba muri geto yanjye, nta wundi muntu tubana. Urumva dushaka kujyana basi nyine, kuko n'ubundi ntabwo ari na kure, ushobora no kurara. Ego ko dore ntabwo njya mbigenderamo pe. Kubera iki? Ntabwo ari tara yanjye njyewe. Ariko ntabwo ari ibintu bisaba impano. Oya, ntabwo byankundira. Si kuri kubiseka nkaho ari ibintu nyine bidashingiye, biri seriye. Oya pe, ni muri seriye nta kibazo, ariko igihe ntabwo ibyo bintu njya mbigenderamo. Buri muntu wese aba afite uburyo ateye. Ariko kuba ariko uteye, ese ubu nta kintu na kimwe wumva ufite, nta kintu na kimwe wumva ukeneye mu buzima udafite ubu none? Kuri wowe se? Oya, mu buzima nyine bwawe, urumva nta kintu wenda waba ukeneye aka kanya udafite, ku buryo wenda njyewe ushobora, sibyo, wenda muri aka kanya ukanyizera nyine ukampa ayo mahirwe, iri joro basi, iri joro, sibyo? Njyewe nawe twaba turi kumwe, erega turanaturana, basi nanjye icyo kintu nkaba ntakibona. Oya, ntabwo byakunda, ntabwo byakunda pe. Ahubwo se njye wanyizera? Duhuriye aha ngaha urambwira ngo wanyishime, ushaka ko tuvugana, ugahita wifuza ko tujyana mu rugo iwawe tukarara. Ese bitwaye iki? Ntabwo byakunda, ntabwo byakunda. Ariko nta kintu gihambaye kintu. Erega nawe wakunguka, sibyo? Ushobora kugihungukiramo. Nese ahubwo waba uhomba se iki? Nta kintu wahomba, ko ngenda basi ngereka ngenda nakubwiye ngo ikintu, hari ikintu ushobora kuba udafite aka kanya, ariko ngiye nkaba ngifite. Ubwo se ni nk'iki? Ufite ibintu byose. Ubwo ni iki nyine? Tayipingi uvuge ngo ni iki? Ikintu ntafite aka kanya wowe ufite, nshobora kuba nakubonaho mu gihe tujyanye aya masaha, wenda sinzi niba ari ano masaha. Urahitamo. Urahitamo basi, nta kibazo. Noneho kwa ko wenda ngiye mbigusabye, sibyo? Nawe ntacyo uransabye, nawe icyo ushaka. Nyine ngiye mbwira ikintu naba nkeneye aka kanya njyewe ni wowe ukizi, wowe icyo uzi nyine urakimbwira. Oya ntacyo pe, cyatuma tujyana ngo tukajya kurarana. Kwanza ibyo bintu nta nubwo ari na sawa pe. Si mwana, kumbona uri kumbona se ndi kubona nyine byagutangaje cyane, urumva? Ngo biranatangaje njyewe. Guteze ntabwo bitangaje. Ntabwo bitangaje. Kuba wabanje guca hariya, sinakwitegereje, ubuse wanyitegereje ute kugira ngo uhite ubona ngo uranyishimye, ngo ushaka ko dutahana, ntunzi, uretse kuba umenye ko nawe Nyamirambo nawe ukaba wataha. Numva turaturanye. Nese kumenyana n'umuntu bisaba iki? Bisaba iki? Dushobora guhita wenda aka kanya, sibyo? Nyine dushaka ngo dusohokera tugasangira, sibyo? Wenda burimo no kwira ko n'amasaha yakuze, tugahita twijyana. Oya rwose ntabwo byakunda, ntabwo byakunda pe. Ku ruhande rwanjye nta nubwo nkuzi, nanjye ni ubwa mbere mubonye. Nyine turamenyana nta kibazo, tumenyana ibindi bihagije nk'uko wenda wowe ubyifuza. Mbese kumenya n'umuntu bisaba iki kuri wowe? Bisaba imyaka? Oya, Urumva uko uhuye n'umuntu aka kanya direct ugahita umubwira ngo tujyane, ngo tujye kurarana, ako uba uri no gusuzugura umuntu pe, gusuzugura umuntu Oya se cyane. Kandi wibigira birebire, mbese ngusuzuguye gute? Oya pe. Ahubwo njye numva ari nko kukubaha ko umuntu yakwiyumvamo. Oya, wanyubaha wenda ukaza ukicara tukaganira hano, sibyo? Tukaba inshuti, tukaba twamenyana, wenda twazahora no mu bundi buzima. Ariko guhita uvuga ngo tujyane turarane, oh, ntabwo byakunda, ntabwo byavamo. Basi turibana wowe. Njye ntabwo nibana. Mbese niba wenda wumva utazi iwanjye, ko wenda utahizeye, basi tujye nko muri hoteli. Oya, njye ntabwo wakane, nakubwiye ko bitakunda. Ntabwo byakunda. Basi ko uri umwana mubi. Oya, ntabwo ndi umwana mubi, ni ukuri ntabwo ari ubwana bubi. Nawe uri kumva ko ikintu usabye kitumvikana. Ariko njye nese gute se kitumvikana? Si ubwo biragoye? Kiragoye. Ariko nuko reka kwiyemera. Oya, ntabwo ari ukwiyemera rega. Si wumva ubu nawe uba ushyizemo ibyo wumva uri gushaka kwigira umuntu wemera, kandi nabona nk'umuntu utakiyemera nyine, si byo? Ntabwo ari ukwiyemera, Udakomeza ibintu nawe ngo bifate ngo ukumva ko bigire ibyo ngo bintu bigire byavaho. intambara. Ese ubwo ibyo ni ibintu bikaze? Ntabwo ari ukwiyemera. Erega inshuti uyikura ku nzira. Uyikura ku nzira nyine, wenda twamenyana, ariko atari kuvuga ngo duhite tujya kurarana. Mbese ikintu bisaba se ni igihe kiremereye? Ego ku mwana. Se reka kwiyumva gutyo. Ntabwo ari ukwiyumva, ni ukuri pe, ntabwo njya niyumva. Ariko mu gihe uhuye n'umuntu, wenda wabasha kuba mwaba mwakereye ubucuti, mukabanza mukamenyana, sibyo? Ariko kwanza ko n'ibyo bintu ntajya mbigenderaho, kuvuga ngo menyanye n'umuntu ngo duhise dutana, ngo cyangwa ngo turaryamanye, ibintu nk'ibyo ngibyo njye ntabwo njya mbigenderaho, ntabwo njya mbikora pe. Amaherezo se? Amaherezo nyine ndayazi. Oya, buri nawe ntukajya ukomeza ibintu wantu wowe urumva wowe i Kigali uzayibamo gute? Kigali, mbese Kigali wayibamo nuko umuntu yagutahana akajya kukuraza mu nzu ziwe? Ese ngenda abantu bose, mwese ndakugira icyo urabiki, ntacyo uri bube. Ego ko ndakiba kinini pe. Ikigikize ntacyo ubari, urumva mbega i Kigali ubuzima nyine, abantu nyine jya uciringa amani n'abantu, jya wiyoroshya nyine, umenyane n'abantu n'umuntu nawe, ku buryo nawe ushobora kuvuga ati urankeneye wenda, sibyo? Nanjye nyine ukambona tu, ariko nanjye ntabwo ukenanga kubona. Mwese ubwo ni ibintu bikaze ku buryo ushobora kuvuga ngo reka reka reka, ngo njye sinyagenda muri ibyo bintu ngiki. Oya, iyo mugiye kubyicara rero muvuga ngo Kigali, ngo Kigali, ngo ntabwo ngo waba utakora ibyo bintu. Hari abantu benshi baba muri Kigali ibyo bintu batabigenderamo pe, batabikora kandi bakabaho. Ntabwo ari ubwo buzima abantu bose Ariko nabo hari babaho. ibyo buriya nabo wenda sibyo, wenda turi no kuvuga cyane, wenda nabo ari abantu ariko hari nabo hari ibyo buriya, hari ibyo nabo baba bihombye, sibyo? Bihombya nk'iki se? Ni byinshi Umuntu pe, yaba byinshi. yihombya. Nk'ubu nkanjye wenda hari ibintu mba nafite, sibyo? Ariko ndamutse mbonye nk'uburyo wenda nabibonamo, ku buryo nashobora ayo mahirwe nashobora kuyakerensa. Ntibihe se? Nese ureka nkubaze, ubu ngubu wenda telefone yashobora kuba ari Samsung, waramutse utunze nka iPhone, ntago se wenda we ntago wabikunda? Ariko Ntunze nka wifunga gutya, sibyo? Wifunga gutya wigira umuntu wa danger, ntabwo ibyo bintu bishobora, ntago wabigeraho. Numva byakunda se, bizagusaba kubanza kubona akazi, ugende n'iki n'iki ukore man. Ntabwo ibyo bintu wowe wabyigira muri uyu mujyi ngo bizakunda. Ah, oya, kuba wenda ntunze, wenda naba ntunze Samsung, wenda ukaba wampa iPhone, njyewe ibintu, ikintu cyose ngomba kubona ni uko mba nagikoreye ku giti cyanjye, nagikoreye n'imbaraga zanjye, nkaba nakibona. Ntabwo bivuze ko kubona ikintu ari uko nabwiye umusore cyangwa umusore yakinguriye. Ariko n'ibindi waba wabikoreye. Nihese. Icyo ngiye no kuba ngewe ngereka ngo ese ubu sipasi ubwo ndi umusore mubi ku buryo ngewe utandeba ngo unyifuze, wenda wumva urankunze? Ntabwo uri umusore mubi, ariko kugukunda rega kuba wakunda. Si we ntabwo uri umuntu basi? Njye ndi Ntabwo umuntu. ushaka kwiyumva nk'uko wenda ndi kwiyumva muri ubu ngubu. Uri kwiyumva, waba usekeje. Mbese nguse nta kintu giseke. Okay, sawa, ntaribi basi. Ubwo ibintu byose wenda nakubwiye, niba ubyanze, sibyo? Niba ubyanze basi, sinzi wenda mbese umukunzi wawe ujya umuhobera wenda. Nyine ujya umuhobera basi, ukamuha na bisou? Kumuhobera, ndamuhobera. Okay. Wenda ibindi wenda reka tunabyihore ko nabitindaho cyane. Basi mpobera basi. Ego ko ntabwo Rimwe gusa umena bisou basi ntabwo nigendere byakunda nabi. pe, ntabwo byakunda, ntabwo byakunda. Ariko si kuki ubundi abakobwa mwatugize abanyantege nkeya? Ntabwo, ariko ntabwo aricyo bivuze. Ubu turahuye Namwe aka muri kanya abantu. Turahuye ngo guhobere, ngo nguhe na bisou, ntabwo byakunda. Ese urabiki? Ego ko ntabwo byakunda, ntacyo naba, ariko ntabwo nabikora. Urasigara hano wigume muri gahunda zawe, nanjye nikomeze. Oya, icyo gihe naba nsuzuguye umukunzi wawe, namusuzuguye, kandi umenye ko duhuye none hasi nari nkuzi. Ubu nyine ndebye mu mutwe ukumva nyine Oya, nacanganyikiwe. ntabwo ari ukukureba mu mutwe. Yari prank, dore na kamera ngiriya hariya, nakubeshyaga. Sorry, sorry, sorry. Mana yanjye, Ntabwo ari komezi, umwana ntabwo ari mubi komezi. pe. No basi nta Umwana. kibazo. Mbese kubera iki? Nta kibazo nyine, juste na yari prank, nagiraga nyine twiganirire, wenda n'undi muntu wese nyine wayibona agira ikintu nyine yakuramo tu. Mana, uri umwana Sorry, mubi pe. sorry. Uri umwana mubi. Sorry. Siko nari nzi ko ukomeje. No, ntabwo ari komezi, ntabwo ari komezi. Okay. Njye ndi n'umwana mwiza, nari biryanjye, sinjyana na somana, sinjyana na tereta n'abakobwa. N'ubu numvaga mfite ubwoba nyine, ntabwo ibyo bintu nanjye mbibamo. Ariko ikintu cy'untunguyeho ni kimwe nyine, ufite ukuntu wenda abakobwa, ntabwo umukobwa wese ashobora, wenda hari n'uwabyemera, sibyo? Ariko nyine hari n'uburyo nyine wenda ashobora no kubyumva, sibyo? Wenda Hari umukobwa n'uwabyumva. wahita ubyemera ako kanya? Birashoboka, birashoboka, ariko nyine tu Ubu nyine wenda ashobora kuba ari asanzwe ariko kazi akora. Kuba asanzwe ariko kazi akora, akaba wabimubwiye agahita abyumva, wenda akavuga ati uko bisa kose ningenda nkahura nawe haragira n'utudemira nsigira, sibyo? Okay. Ntabwo wajya gupanga guhura nawe nta bicaro ufite. Sorry, ntabwo nyine, ntabwo nari nkomeje. Ntabwo gusa, okay, nta kibazo utari ukomeje. Sibonye, sinabonetse kamera se karari kamera. Wayinyeretse. None se. Wayinyeretse, wabona ndi kwibaza ukuntu Gusa wari umusore okay, mwiza wari uri kuntekereza nkawe iki? mbona uri respect nk'ukuntu yasaza agahura n'umukobwa ngo mutahane, ngo tugende, ngo turarane, ndibajije. Yego, mbese nta muhungu wenda urabikubwira se? Ubwo ni ubwa mbere nyine wari uhuye n'ikintu nk'icyo ngicyo mu buzima bwawe, wenda ngo umuntu aguhubukire ahita akubwira nyine ibintu nk'ibyo biri no sense? Duhuye duhuye gusa. Mutaziranye, yego. Keretse wenda kuri phone kumuvugana n'umuntu akavuga ati se wazansuye aho, ariko duhuye ndakeka ni ubwa mbere pe, ni ubwa mbere umuntu duhuye agahita ambwira ngo ashaka ko dutahana. None okay, fine. None se wenda ari nko nyine nk'umwana w'umukobwa wenda umeze utyo, w'umunyantege nke cyane nyine, wabibwira agahita abyumva, sibyo? Wamugira iyihe nama? Nyine ikigaragara we nyine ufite umutima ukomeye tu, ntabwo nyine uri umukobwa umuntu wese yapfa kwinjirira nyine uko yishakiye. Nyine wamugira nk'iyihe nama wenda turi nk'umuntu, umwana w'umukobwa umeze utyo? Umwana w'umukobwa umeze gutyo, first, icya mbere pe, urumva bari kwisuzuguza. Ibaza nyine uhuye n'umuhungu wenda nk'aha ngaha duhure, cyangwa se wenda muhuriye mu nzira, agahita akubwira ngo sister, nakwishimiye, ngo ndifuza ko twahita tunatahana tukaza no kurarana, sibyo? Urumva pe aba yisuzuguje. Ibaze noneho ikintu kirahita kijya mu bitekerezo by'uwo muhungu, yahise amubwira ako kanya, ahita nawe abyumva, wenda bahise bataha bajya kurarana. Ibaze umuhungu ikintu ari butekereze mu mutwe kuri uwo mukobwa, aratekereza ko afite ubwenge, afite iki, nta respect, nta cyubahiro nyine kiri hagati aho ngaho kuri uwo mukobwa, ntacyo pe. Wumva nyine aba ari nk'umwanda mbese. Oh. Aba ari umwanda pe. Si buno uburyo mubibonamo. Ni ukuri Ese ngiye. Ataba ari urukundo akaba yamushima? Ako kanya? No, ntabwo rubaho, njye ntabwo nzi. Nta rukundo nzi ruzi gutya. Ah, sha, merci beaucoup. Abakunzi ba Kevin One, uyu munsi muri prank y'uyu munsi, street prank, street dating, mpuye n'umukobwa udasanzwe uhambaye nyine. Ese ubundi usengera? Nsengera mu makuru. Okay, uri umurokore kabisa, ko nyine abarokore nibo nyine akenshi nyine baba bafite indangagaciro nyine nk'izo ufite, akavanga ibintu nyine. So mpuye n'umukobwa hano nyine, ntabwo navanga arantunguye, ko wenda hari n'abandi benshi batari nkawe, ariko muri make ni umukobwa ugifite umuco, ufite uburere bwiza, wiyubaha, ukunda Imana, ukunda gusenga, ukunda gusenga. Yeah, nkunda gusenga So cyane. Mumwigireho, abakobwa mudukurikira, mumwigireho muri benshi kabisa, kuko iyo umuntu afite indangagaciro, iyo afite ikintu nyine ibyo yemera, ibyo atemera, ibyo aziririza, ibyo yumva ntacyo bimutwaye, bidafite icyo bitwaye, nibwo aba ari umuntu ufite ubumuntu. So merci beaucoup rero. Thank you.